Mu mudugudu wa Kavumu, akagari ka Kigombe, umurenge wa Muhoza mu karere ka Musanze, hatangiye ibikorwa byo gutegura ahazubaka uruganda Kavumu Waste Power Plant ruzatunganya ibishingwe rukabibyaza amashanyarazi. Abatuye hafi y'aho uruganda ruzubakwa bemeza ko bazarwungukiraho byinshi binyuze mu kubona akazi no kugira isuku irambye mu gace batuyemo. Kuva kera kose nta kintu na kimwe kigeraga kibarirwa kuri uyu musozi. Rero kuba Leta y'Ubumwe yatekereje aka gasozi ka Kavumu, turashubijwe. Noneho no kuba twari aho turi abashomeri, tukaba tugiye guhita tubona akazi hafi nk'abantu benshi batubwiye, numva na yaba twewe, yaba abana bacu, numva ubukene bugiye kuranduka, bugiye kutuvamo. Ruje gukemura bimwe mu bibazo twari dufite mu buzima bwacu. Uri kubona tuzabonamo akazi, ibyo ubucuruzo tuzacuruza bigende. Naho ubundi hano wazanaga n'inyanya za 500 kuzicuruza, ukayicuruza icyumweru, ariko ubu ngubu nizeye ko biragenda neza cyane. Bazaduha akazi abafite imbaraga, bitewe n'ubushobozi umuntu aba afite, ari uguterura amabuye, ari umufundi, ngo bashoboye gutwara imodoka bazabaha akazi ko gutwara imodoka. Ya guhinga umuhanda, natwe hari aho umuhanda uzagonga bazatuguranira kugira ngo natwe twiteze imbere. Abana bakeneye kujya ku ishuri, bakaduha assurance. Uruganda Kavumu Waste Power Plant ruzajya rutunganya ibishingwe bisaga toni 400 buri munsi, byose bituruka mu ngo, nk'uko Dusengimana Modeste, umuyobozi ushinzwe ibikorwa muri uru ruganda, abisobanura. Ibishingwe tubifata tubikuye mu bimoteri, ariko tubanje kubitoranyamo ibishobora gutwikwa n'ibidashobora gutwikwa. Ni uruganda rwo kubungabunga ibidukikije, rufite rero n'ubushobozi bwo gufata ya myuka ivuyemo, rukabanza rukayiyungurura, rukohereza imyuka mu kirere idashobora kwangiza ibidukikije, cyane cyane ko tuzi ko agakingirizo k'izuba kangizwa na ya myuka mibi twoherezayo. Uretse amashanyarazi, uru ruganda ruzagira uruhare mu gutanga imirimo. Ntwari Eric, umuhuzabikorwa w'uyu mushinga, avuga ko uzatanga akazi ku bantu barenga 500, benshi muri bo bakazaba ari abatuye mu karere ka Musanze. Ni umushinga uje gukemura byinshi bitandukanye, cyane cyane ikibazo cy'ibimboteri, ibishingwe bigenda bitera indwara zitandukanye cyangwa se no guhumanya ikirere. Ukaba ari umushinga uje kuba igisubizo ku Banyarwanda muri rusange, ku Banyamusanze by'umwihariko, cyane ko abarenga 500 uzabaha akazi gahoraho ka buri munsi, ndetse hakaba hazabaho n'abanyakabyizi bagera muri 200. Uru ruganda ruzubakwa ku buso bwa hegitari 35, aho kimwe mu bice by'uru ruganda kizubakwamo ibibuga by'imikino itandukanye izafasha urubyiruko n'abaturage kwidagadura. Biteganyijwe ko uyu mushinga uzatwara miliyoni 80 z'amadolari y'Amerika, kandi uzatanga amashanyarazi angana na megawati 15 azifashishwa mu bice bitandukanye by'akarere ka Musanze ndetse no mu bindi bikorwa remezo biri hafi aho. Manizabayo Jeannette, mu karere ka Musanze.